mibane yanjye aho kugira ngo mbe muri ubuzima byari kurutwa nka kuvukira mu bintu Sit up, never like you know it's put you pack it with the automatics. We gon' send them to heaven. Wait, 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 wait. Hey, hey. Woo! Shake it, shake it, shake it. She like the way that I dance. She like the way that I move. She like the way that I rock. She like the way that I woo. And she let it clap for a nigga. She let it clap for a nigga. And she throw it back for a nigga. Yeah, she throw it back for a nigga. Michael Mary, Michael Mary. Billie Jean, Billie Jean. Christian Dior, Dior. Come up in all the stores. When it rains, it pours. She like the way I Michael Mary, Michael Mary. Billie Jean, Billie Jean. Christian Dior, Dior. Come up in all the stores. When it rains, it pours. She like the way I When I walk in the spot, 30 on me. Buy at the club, niggas know that I'm paid. Bitch, I'm a thot. Get me lit, I can't fuck with these niggas, cause niggas is gay. All in my page, sucking dick. All in my comments and screaming my name while I'm in the club. Throwing them hundreds and fifties and ones and ones. I smoke, they know I'm wildin'. If I'm on the island, I'm snatching the cell. Brody got locked, denied his bail. Until he free, I'm ready to hell. Tell my shooters. I'm not a man, I'm a woman. I'm not a man, I'm a woman. I'm not a man, I'm a woman. Shanyine Eric urabona cyagiye ubushe vuba nkasaga Oh uri pa wiki gore kano kanje gusobanukirwa Oh tujakombye ako Oya ntago ari byo ngibyo nje kukubwira mana Nyine narinje kukubwira ko ubwo nazaga hangaha Oh uri ubwo ndikumva ntazika cyere mpaka zikitwe tukapina bimeze kumbe so enjoy sibwo maze Kushidi yo yo Kushidi yo I'm good to hear it When you raise the balls, she like the way I heard You know, you know, nakomeje kubikubwira ukajya nyine uzana ibintu byinshi nyine nka kwihorera
ahubwo tufite amafoto yanjye nambaye ubusa. Eri reba nayo ngaya hano, oya reba hano ndi kunywa bure ko. Eri rwose ndakwinginze, wambabariye ukayasibera imbabarira rwose. Nuko nimbabarira. Ntekereze ko mu by'ukuri se nko kubwira byinshi ukibura byiboneye. Ya. Ndatekereza ushobora kuba utekereza ko ndi umuswa gusa ndi umuswa nko bitekereza. Oya Nzweri ke ntabwo. Ya ndabyumva ndabyumva gusa nyine. Aya mafoto nkweretse hano ndi kumva. Uba udashaka kuri ibyo ngicaka. Uri babyere ni ko ndatekereza. Nayibereza papa wawe uri kumva. Oya. Nashyira kuri social media zose. Nta muntu utakubona wambaye ubusa. Imagine. Eric mbabarira uya sibe rwose. Ya ibyo musaba birumvikana gusa nawe ngiye kubasiba byasaba ko wabyuza buri gitondo nyine. Ibyishimo byacu bigakomeza. ¿Qué es eso?
kuva naza nabonye wiriwe wicaye no wenyine kandi abari ndabona buri wese ari kumwe n'undi bimeze bite mambo kanibu kandi mbatije nyine nabona muri iki kigo na mu nzu z'ubushobozi nyine ngomba kuba ndije nyine se najye kwigereranya n'abandi ndabyumva erega nabo nubwo ubabona kuri abishimye buriya nabo wasanga ku mutwe waba warashengutse sibyo bajya baca umugani mu kinyarwanda ngo agahinda k'inkoko kamenya ari nk'icyatoyemo urabyumva neza nibyo birashoboka kandi buriya hari abantu benshi ku isi babayeho kandi babayeho nabi kukurusha kunyurwa n'udukuri n'ubuzima bayeho ugira ishyaka n'ubutwari byo guharanira inzozi zawe ubwo rero biharanira uzabigeraho kandi koko uzabigeraho nibagiwe n'izina ryawe wambwiye ngo witwa nte nabwiye nitwa Vanessa rwose urakoze kugira inama byo bibaho mu buzima n'ibyiringiro ahubwo waza tukajyana muri kantine tukajya kugura amata tukagana birengejeho byaba ari byiza cyane rwose nishimiye kubana nawe wabonye uri umwana mwiza nta kibazo Niba ari amazi uzacunge mu bwibute shanera wambaye ku maso